Isomo rya mbere ni ryo mu ivuguramategeko mu twa 18 murongo wa 15 kugera kwa 20. Musa abwira Abisiraheli ati Uhoraho Imana yawe azitorera umuhanuzi umeze nkawe ukomoka muri mwe mu bavandimwe bawe azaba ari we mwumva. Iki gisubizo cy'Uhoraho iki ni igisubizo cy'Uhoraho kuko ari cyo bari Abayisiraheli bari basabye ubwo bari bateraniye ku musozi wa Orebu. Ubwo rero mwumve ko Yesu yumva ibisubizo byacu. Uhoraho yari yumvishe ugutakamba kwabo, ubwo rero murabyumva ko Yesu igihe cyose aduha ahereye ku byo twasabye cyangwa abona dukwiriye kandi byatugirira akamaro. Ubwo rero hari ari kuvuga ati umuhanuzi uzaza zaturuka muri bene wanyu, na twakwiheraho natwe nko mu Rwanda twabanje kwakira abogezabutumwa bakatwigisha, ariko wenda hari igihe cyagiye kibaho hakabaho nk'amaranga y'umutima yo kumva ko abantu baturutse hanze ariho baba bazanye ubutumwa nyabwo batwigisha, ariko namwe twihereyeho twareba ukuntu baraje nyine ni byiza baratwigisha, ariko noneho muri twe havamo abahanuzi, havamo abihaye Imana, havamo abapadiri, no bava muri ya miryango yacu bwite. Naho ntago twari tugitegereje babandi umupadiri abaturutse ari umuntu uturutse mu Burayi, oya bango gihe cyarageze noneho Yesu yitorera muri ba bandi babana bacu babandi twareze, nuko babandi tuvukana baba bahanuzi bo mu gihugu cyacu, baba bahanuzi bo muri bene wacu mu bavandimwe bacu. Ibyo ni ibintu byiza cyane, gusa turahirwa niba tudasuzugura abahanuzi batuvukamo, kubera ko muribuka ko Yesu yageze akavuga ati nta muhanuzi wabo, kuko iwabo ntibo banze ubutumwa bahaga, ariko kubera ko ati si wa wundi tuzi wavukiye, si umwana wa Yosefu, si umwana w'Ikira Mariya, abandi tuzi nuko yangwa n'ab'iwabo. Ariko uyu munsi wa none tugomba kumenya gusoma ibimenyetso by'ibihe abo Yesu adutumaho kandi baturutse mu ngo zacu mu miryango yacu. Ubwo rero twumve ko ubutumwa n'ubundi bugomba guhera mu ngo, ntago nzajya kwigisha abandi bo hanze aroroke abo mu rugo ntacyo tujya tuganira, niba tutaya twicara ngo tuvuge ijambo ry'Imana mu rugo ngo dusangire tugire rwa rukundo, urumva ntago nabasha no kujya kurwigisha abahandi hanze, ntago byashoboka. Wange yogeza ubutumwa rero ryaje iwacu, rigomba guhera iwacu. Niyo mpamvu Yesu kuvuga ati umuhanuzi uzaza azava muri bene wanyu. Wenda bari basanzwe bumvira Musa kuko yahawe amategeko, kuko yari intumwa y'Imana izwi w'ikirangirire, ariko none haravuga ati noneho mugiye kumva uturutse na none muri mwe, ntago ari Musa gusa muntu ndatora ubundi. Iki rero ni ikimenyetso cyiza ko Yesu adukunda kandi ahera ku byo dufite, agasubiza ibisubizo byacu ahere ku byo twamusabye. Ibyo nabyo ni ikintu cyiza, ni ikimenyetso cyiza cy'urukundo n'isezerano Yesu akunda kugira agirana natwe. Ubwo rero namwe mu rubyiruko nimwe mubwirwa uyu munsi wa none, muri kwizihiza umunsi mukuru ku rwego rw'igihugu, ariko mwumve ko ni Yesu atezeho amiringiro. Yesu arashaka ko mubakorera, Yesu arashaka ko mumukorera mukogeza ubutumwa bwe. Ubwo rero uyu munsi nimwumva ijwi rye, nimunangire umutima nk'uko muri Zaburi barimo babitubwira. Zaburi twumva uyu munsi ni ya 94 mu dukuru 95, irimo iduhishurira, itushishikariza kumva ijwi rye, aho bari kuvuga ati uyu munsi ntumugundire umutima wacu, ntimugundure imitima yanyu, ahubwo dutege amatwi ijambo ry'Uhoraho. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa ya mbere yandikiwe Abanyakorenti mutwa 7 murongo wa 32 kugeza kwa 35. Muri iyi baruwa
barimo kuvugamo imihamagaro ibiri, umuhamagaro wo kwihimana n'umuhamagaro wo wa mariage wo gusezerana. Donc bari kuvuga ko hari abahihibikanira ingoma y'Imana aribo badashaka kubera ingoma y'Imana, bahora bashaka uko banyura nyagasani haba ku mubiri ndetse no ku mutima. Noneho undi muhamagaro wa kabiri bari kuvuga wo gusezerana, donc wa mariage. Abo ngabo nabo mvuga ngo ufite umugore ashaka uko yamunyura, yanyura umugore we ashaka uko maze akaba yisatuyemo kabiri. Yego rero navuga ngo arimo mbo ijambo bakoreshera kumwe, ariko navuga ngo ashaka nyine cyamunyura kana watiretse, mvuga ngo abafite ibice biri muri we, igice cyo kuvuga ngo mfite inyota yo kunyura umugore wanjye, we kunyura twashaka nyine bari ari umugabo kanyura umugore we n'umugore we bisibese agashaka kunyura umugabo we. Noneho ariko bavuga ngo ntago byo bihagije, gusa bavuga ngo nawe hari kindi gice nyine agomba nawe kuvuga ati kirandeba, ntago umugore uzagufasha kujya mu ijuru ni wowe ubwawe ugomba noneho guharanira kujya mu ijuru, nubwo namufatanya nyine mugakora ibikorwa byiza, ariko nanone hari ikintu gisa buri muntu azajya abazwa ibye, bavuga ngo hari agasigisigi gasigara ka buri wese ku giti cye. Nuvuga rero ubwo nuvuga ngo bari kuvuga iyo mihamagaro yose ko ari ibiri, muzi ko ari imihamagaro ibiri ikomeye kuri Kiliziya. Yaba abubatse rero nimwubake ingo nziza zinyuze nyagasani kandi zinyuze abo mwashakanye, izo ngo zibe zishingiye kuri Yesu. Bangabubakiye kuri Yesu ntacyo babura, baba bafite urukundo nk'urwo Yesu yakunze Kiliziya. Ubwo bumwe bw'indatandukana rero nibwo buzabafasha igihe ubwo bumwe bwawe hamwe bwabafasha nyine no kunyura nyagasani, nabo bakaba muri uwo muhamagaro, nabo bakorera nyagasani. Kandi nabo bano bihaye Imana niba bari muri ubwo buzima bari bwo bahisemo, ni ngombwa ko buzuza umuhamagaro wabo bakanyura Imana ku mutima no ku mubiri. Nuvuga ngo rero ni intambara kuri buri wese agomba guharanira kugira ngo abashe kwitsinda, gutsinda kamere. Burya kamere zacu nizo zitubana intuzi imitego, zituma zitugwa mu mitego yacu. Ugasanga wenda niba mfite kamere yo gusinda, ndareba udufaranga twose ndadushyira ku ruhande nireba, ntareba wawundi tubana. Ubwo rero Yesu aduhe kwitsinda, n'abihaye Imana barusheho kwitsinda, gutsinda imibiri yabo kugira ngo babashe kwamamaza Yesu bashize amanga, banyuze Imana ku mutima no ku mubiri. Ubwo rero nicyo nahitamo, nicyo navuga kuri imihamagaro ibiri. Navuga ngo ntabwo wavuga ngo habeho kwiha Imana gusa. None se niba hatariho ingo nziza zirera nyagasani, abihaye Imana baturuka he? Ubwo rero navuga ngo twese turuzuzanya bamwe ku bandi. Icy'ingenzi ni uko buri wese amenye umuhamagara we kandi akawuhagararamo neza. Naho ivanjiri ni ya Mutagatifu Mariko, umutwe wa mbere, umurongo wa 21 kugeza kwa 28. Ubwo Yesu yari kumwe n'abigishwa be hari ku munsi w'isabato, yinjira mu isengero arigisha. Noneho ariko ngo inyigisho ye yari itandukanye n'iy'abigishwamategeko. Yari inyigisho ari kuvugana ububasha. Nibwo rero mu gihe yarimo yigisha mu bari bateraniye aho, hakaba harimo abantu bafite roho mbi. Noneho zitangira gusakuza, zitangira gushikamira ba bantu, zitangira mbuko navuga ngo no kwivuga ati uradushaka iki Yesu w'i Nazareti, waje kuturimbura, nzi uwuriwe, uri intungane y'Imana. Ahantu muribaza uburyo ki roho mbi zitinyuka zikavuga
mwizina izina rya Yesu. Noneho Yesu arazicecekesha. Kuki azicecekesha? Kuko nta ugomba kuvuga izina rya Yesu atabibwirijwe na Yesu. Mvuga ngo izo roho mbi rero zari zirimo kuvuga Yesu, ariko hari ukuntu uvuga ku rurimi ariko utari profondeur. Mvuga ngo nyine niba zari zizi Yesu uwo ariwe ntizari kugomba gucikamira ko yaje gukiza abantu, ntago zari kugomeza gucikamira abo bantu. Mvuga ngo natwe burya iyo turi gukora ntiriya ntuza ndanga kwemera ariko tutabikwiye ku mutima, burya ntago nzi ibyo tuba turi gukora, kuko hano ni ibanga rikomeye uje kuturimbura. Uri umwana w'Imana, n'ubwana nkwacu turi kuvuga ariko ari ku karimi, tutumva ibyo turi kwemera n'ibyo turi kuvuga. Mvuga ngo hano bitubere intandaro yo kujya tuvuga, niba tuziko tujye mu ndanga kwemera, tubivugane umutima uri troppo, uri en profondeur, usohotse muri twebwe nyawe, tuvuga ibyo tuzi, tuvuga no twemera. Ni umwana w'Imana, ni umukiza. Mvuga ngo nta mpamvu yo kumvuga ku karimi aroroke, nyuma tukagenda dukora ibitandukanye n'ibyo tumuziho. Ariko noneho Yesu ati, ceceka, va muri uwo muntu. Ububasha bw'ijambo ry'Imana. Hano bari kumvisha uburyo ijambo ry'Imana riba rifite ububasha, ububasha bwo gukiza. Yesu akirisha akoresheje ijambo ry'Imana. Muribuka nta handi Yesu yari ku musozi warimo kugeragezwa. Dusoma turi muri ntuza muri Kareme ukuntu Yesu yatsindaga se kiba akoresheje ijambo ry'Imana, ijambo riturutse mu kanwa k'Imana riba rifite ububasha. None ubu rero natwe turi tugomba kwiga gutsindisha ijambo ry'Imana, gutsinda baje baturuha tubatsindishije ijambo ry'Imana. Haranditse gutya, bavuga gutya, ntitugakore ibi. Nuko rero Yesu adufashe amagambo ye atubemo, aduturemo, kandi arusha no kudufasha gutsinda imitego ya nyakibi. Ubwo rero Yesu akomeze kubana, natwe, tumusabe kugira ngo amagambo ye atubemo, aduturemo, yaba abihaye Imana, yaba abubatse, nk'uko mu nyigisho ya kabiri babivuze, amagambo ye aduturemo, arusheho kudufasha kwera imbuto mu mpamagaro yacu iyo ari yo yose, aho duhamagarirwa naho ngaho, ariko tuhabe duhari. Kandi amagambo ye atubemo, aduhindure, akise n'abandi. Ubwo rero murakoze, mugire icyumweru cyiza. Rubyiruko, turi kubasengera, turi kubazirikana mu isengesho mibi byishimo mwagize byo ku rwego rw'igihugu rw'u Rwanda. Nuko namwe mukomeze kumubera urubyiruko rwiza, uharanira kumukorera, uharanira kumuhesha ikuzo. Murakoze, mugire icyumweru cyiza. Kandi abijije umunsi mukuru y'abatagatifu babo, bakomeze kugubwa neza, bakomeze kwiringira izo ntore z'Imana zatubanjirije.